unaniwe bagufashe kurikizwa amategeko igeze mani wari unaniwe ariko byari amahoro y'Imana n'abane namwe, umugisha w'Imana n'uwe kuri mwebwe bakunze ikiganiro ijambo ry'ubugingo. Reka mbasuhuze kandi mbaha ikaze muri uyu mwanya mwiza, umwanya w'ijambo ry'Imana, umwanya umwami Imana dutegurira kugira ngo imitima yacu ihembuke. Erega ijambo ryaragize riti ngo kuko umuntu adakomezwa n'ibyo kurya gusa n'ibiryo gusa, ahubwo akomezwa n'ijambo ry'Imana. Nicyo cyatumye mu butayu Abayisiraheli Imana ibabwira amagambo akomeye, ibabwira ko hari n'aho yageze ikabafungira ibyo kurya n'ibyo kunywa, bakabibona gake gashoboka cyane kugira ngo bige isomo basobanukirwe, bamenye neza yuko umuntu adatungwa n'imitima gusa, ahubwo ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana ribasha kumutunga. Nshuti zanjye mwese munkurikiye aho muherereye ku mugabane, aho uwo ari wo wose muherereyeho kuri iyi si, reka mbahe ikaze muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana. Reka dusenge Imana, twinjire mu ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana ivugana n'imitima yacu. Imana ndagushimiye, Imana ndaguhimbaje, izina ryawe nirishimwe kandi rihimbazwe, wahozeho kandi uzahoraho. Ni wowe udutegurira umutsima ukwiriye, umutsima utera imbaraga. Ni wowe Mana itwungura ubwenge ngo dusobanukirwe n'ibyanditswe. Ndagushimiye ko uyu ni umwanya w'ijambo ryawe, ni umwanya uduhaye kugira ngo tuganire ibyawe, ni umwanya uduhaye kugira ngo dutekereze ku ijambo ryawe, ni umwanya uduhaye kugira ngo dutekereze iby'uru rugendo turimo, iby'uru rugendo twatangiye, iby'uru rugendo twatangiye kugira ngo tubashe kumenya ese uru rugendo twatangiye rumeze rute. Iyo tubibayemo tutabizi biratugora kandi bikatuvuna, ariko iyo tumaze kubisobanukirwa, ibyo twabonaga nk'umutwaro bitugoye bijya biduhindukira izoroshye. Bana nange rero kandi ubane n'abumva, umwigisha n'uwigishwa twese tugabanire imbere yawe mu izina rya Kristo Yesu, amen. Reka rero dukomeze n'inyigisho yacu, turimo turaganira aho turimo tugaruka ku nyigisho igira iti imisozi irindwi umukristo asabwa guterera niba ashaka kwinjira mu bwami bw'Imana. Imisozi irindwi umukristo asabwa guterera niba ashaka kwinjira mu bwami bw'Imana. bagushinyagurira kandi bakubesera. Mbibutse ko mu gace ka mbere dutangira iyi nyigisho twakoze incamake, turebera hamwe mu by'ukuri amagambo Yesu Kristo yavuganye na nyina wa Yakobo ndetse na Yohana, aho yababwiraga ati se ibyo muri gusaba mwaba mubizi ko musaba usaba ko abana bazicara ku ntebe mw'iburyo indi ibumoso, mwaba mubizi. Aho yamubajije se bariyemeza kuzanywera ku gikombe nzanyweraho, aho umubyeyi yamubwiye ati rwose icyo gikombe bazakinyweraho ntugire ikibazo. Yesu amubwira ko rwose yivugiye, abivuze ukuri ntabeshye, igikombe bagombaga kuzakinyweraho. Amagambo twatangiranye nayo nanone twabonye mu byakozwe n'intumwa igice c'14:22, aho bakomeje imitima y'abigishwa babahugura ngo bagumirize kwizera, bababwira uburyo dukwiriye guca mu makuba menshi niba dushaka kwinjira mu bwami bw'Imana. Bababwira uburyo dukwiriye guca mu makuba menshi niba dushaka kwinjira mu bwami bw'Imana. Turakomeje rero n'agace ka kabiri. Evangeliste Misagaro Fredy, iki ni ikiganiro ijambo ry'ubugingo. Reka dusome ijambo ry'Imana tudatinze, dukomeze n'agace ka kabiri, aho turahera ku musozi noneho wa mbere. Umusozi wa mbere umukristo asabwa kunyuraho, asabwa guterera niba ashaka kwinjira mu bwami bw'Imana. Duhere mu Baroma. Abaroma ni igice c'13. Abaroma igice c'13
na gatatu duhere ku murongo w'12 haragira hati ijoro rirakuze burenda gucya nuko twiyambura imirimo y'umwijima twambara intwaro z'umucyo tugenda n'ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo tutagira ibiganiro bibi tudasinda tudasambana tudakora iby'isoni nke tudatongana kandi tutagira ishyari ahubwo twambara umwami Yesu Kristo kandi nimuhe urwaha imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Abaheburayo igice k'12 Abaheburayo igice k'12 dusome umurongo wa mbere. Abaheburayo igice k'12 umurongo wa mbere haragira hati nuko natwe ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo twiyambura ibituremerera byose n'icyaha kibasha kutwizingiraho vuba dusiganirwaho dutegekwa twihanganye reka dusubikire mu Abakolosayi n'igice cya gatatu. Abakolosayi igice cya gatatu duhere kuri uyu murongo waho w'8. Abakolosayi 3:8 haragira hati ariko none mwiyambura ibi byose umujinya n'uburakari n'igomwa no gutukana kandi ntihakagira amagambo ateye isoni aturuka mu kanwa kanyu ntimukabeshane ubwo mwiyambuye umuntu wa kera n'imirimo ye mukambara umushya uhindurirwa mushya kugira ngo agire ubwenge kandi ngo ase n'ishusho y'iyamuremye aho ntihaba umugiriki cyangwa umuyuda wakebwe cyangwa utakebwe cyangwa umunyeshyanga rigawa cyangwa umusukuti cyangwa imbata cyangwa uw'umudendezo ahubwo Kristo ni byose kandi ari muri bose nuko nk'uko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa mwambare umutima w'imbabazi n'ineza no kwicisha bugufi n'ubugwaneza no kwihangana mwihanganirana kandi mubabarirana ibyaha uko umuntu agize icyapfa n'undi nk'uko umwami wacu wababariye aba ariko namwe mubabarirana. Imana ishimwe cyane. Bakristo inshuti zange bene data turi kumwe mu ijambo ry'Imana mbibutse ko gukizwa tujya mu bwami bw'Imana ari urugendo kandi urugendo rwose rukorerwa mu nzira ishobora kuba iyo mu kirere ishobora kuba iy'ubutaka ariko icyitwa urugendo rwose kigira inzira nubwo turi mu mwuka tuvuga amagambo ariko iyi nzira twatangiye tukaba twaritangiye mu buryo bw'umwuka uru rugendo tukaba twarutangiye mu buryo bw'umwuka none yababwira ngo ni urugendo kandi inzira yose igira ahamanuka ikagira ahatambika ikagira n'ahazamuka cyangwa se ahaterera ari naho tuzagarukaho cyane muri iyi nyigisho. Akenshi amakuru ahagurukanye winjira mu nzira afite isano n'igihe uzayimaramo. Iyo wahagurutse ujya mu rugendo utaruzi akenshi uzasanga abantu bagenda bijujuta bavuga bati eze ko habaye kure eze kubera iki inzira igoranye kubera iki urugendo rugoranye. Byose bifitanye isano n'uko umuntu yinjiye mu rugendo atazi neza inzira amenya amakorosi arimo amenye ahazamuka amenye ahatambika amenye ahaterera. Ibi byateye Kristo ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka 14:28 aho yagiriye inama abamwizera arababwira ati mujye mubanza mutekereze ibyo mujemo. Abaha urugero ku muntu wubaka inzu arababwira ati ese ninde muntu wajya kubaka inzu atabanje gutekereza ngo abari ntiyafite arebe niba zizuzuza iyo nzu. Bitabaye ibyo inzu yazamunanira bigeze hagati rubanda rukamuseka n'abahanyura bakavuga bati uyu yariyandagaje ariyemera yubaka inzu none dore yamunaniye atayujuje. Abaha urundi rugero ku mwami waba ugiye gutera mugenzi we ngo bahangane arababaza ati ese ninde mwami wahaguruka ngo ajye guhangana n'undi atabanje kumenya intwaro umutera afite ngo menye nawe izahagurukana. Bitabaye ibyo umutera agituruka hakurya yamanika amaboko akavuga ngo
ndemeye ndatsinzwe, kuko atigeze atekereza ku ntwaro azakoresha, ku miterere y'urugamba n'imbaraga rufite, ngo amenye intwaro azahagurukana agiye kuri urwo rugamba. Niko n'umukurikira yakabanje gutekereza akamenya ngo inzira ninjiyemo, urugendo ninjiyemo, ese rumeze rute? Ese iyi miterere yarwo ni iyihe? Ese ingorane zirurimo ni izihe? Niyo mpamvu tubifashijwemo na Mwuka Wera w'Imana duhawe inyigisho igira iti imisozi 7 umukristo asabwa kunyuraho kugira ngo yinjire mu bwami bw'Imana. Reka rero tudatinze muri aka gace ka kabiri dukomeze tuvuga n'umusozi wa mbere umukristo asabwa kunyuraho. Uyu musozi tubifashijwemo n'Umwuka Wera w'Imana twawuhaye izina rigira riti umusozi w'urwambariro. Umusozi w'urwambariro. kandi bagombaga kuba 20 bagutwite bakura ingoniba. Uyu ni Kristo warenganye, baramurenganya, ariko ibyo byose abikoreye kugira ngo umwizera wese atazarimbuka ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Kristo rero nyuma y'iyo mibabaro yose kandi yakoze umurimo ukomeye, kuko yari uburyo bwiza bwo kuducira inzira kugira ngo tuzanyuremo. Inzira rero yarayiciye, amaze kuyica aravuga ngo ninge nzira n'ukuri n'ubugingo, ujya kwa data wese agomba kunyura muri iyi nzira. Ese iyi nzira iteye ite? Agace ka mbere twabonye ko yabwiye abamwizera ko bagomba kunywera ku gikombe nawe yanywereyeho. Ese imisozi iri muri iyi nzira ni iyihe? Reka duhere kuri umusozi wa mbere witwa umusozi w'urwambariro. Uyu musozi uteye ute? Uyu musozi nuzamuka, iyo ugezeho wiyambura ibikuremerera, ukiyambura umuntu wa kera ukambara umuntu mushya. Nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwiye, ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo, twiyambure ibituremerera n'ikintu cyose cyabasha kutwizingiraho, ahubwo twambara umwami Yesu. Twiyambure imirimo ya kamere, twiyambure imirimo y'umwijima, twiyambure igomwa, twiyambure amahane, twiyambure ibitutsi, twiyambure byose maze twambare umwami Yesu. Uyu musozi rero w'urwambariro ni umusozi unyuraho bakabanza bakakwambura inarijye, bakakwambura ikiburi. Iyo unyuzeho wamburwa imirimo yose ya kera, ukamburwa umuntu wa kera, bakakwambika umuntu mushya uzabasha kunyura muri iyi nzira, uzabasha kunyura muri uru rugendo, uzabasha gutambuka akigira imbere akageraho asiganirwa. Uyu musozi benshi bahitamo kuwukwepa kuko ubasigira igihombo mu buryo bw'umubiri. Hari byinshi bakundaga, hari byinshi babagamo, baba bumva badashaka guhara, baba bumva badashaka gutakaza, bagahitamo rero gusesera cyangwa gukwepa cyangwa gusimbuka inkuta, nk'uko ijambo ry'Imana rigenda ribitwereka. Mu gatabo ka Mukristo muzabona abahisemo gukwepa, abahisemo gusimbuka, abahisemo kunyura ku ruhande. Ariko nagira mabwire ngo iyo utanyuze kuri uyu musozi uteza ingorane muri bagenzi bawe. Iyo utanyuze kuri uyu musozi, uyu munsi wa none ingorane nyinshi dufite mu cyitwa amatorero, mu cyo twakwita amadini, ingorane nyinshi dufite mu cyitwa ubukristo, n'abinjiye mu rugo batanyuze kuri uyu musozi, n'abinjiye mu rugo batanyuze ku rwambariro ngo babambure imirimo ya kera, ngo babambure imbumburi, ngo babambure ibisongo bari bafite, ngo babambure inkota bari bazanye, ngo babambure uducumu, babambure utuntu twose, ngo babambike umwami Yesu. Iyo binjiye mu rugo batanyuze kuri uyu musozi w'urwambariro, nibo bateza ingorane mu rugo rw'abana b'Imana. Umwanditsi Yuda yaranditse muri uru rwandiko rwe umurongo wa 4, aravuga ngo erega ingorane nyinshi n'akaga kenshi tubana nako gafitanye isano
n'abinjiye baseseye batanyuze mu rwambariro ngo babambure utuntu twose bari bafite ngo babambike umwami Yesu. Niyo mpamvu uzasanga muri uru rugendo tugendana n'abakorometsa abandi, nta kindi bakoresha babakomeretsa, ni amacumu binjiranye, ni inkota binjiranye. Reka mbaho urugero rumwe. Iyo dusomye ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 26 umurongo wa 51, uyu ni Petero. Kristo yaramuhamagaye, ariko Petero ntiyiyambura ibya kera ngo yambare ibishya. Icyo cyatumye urugamba Kristo yari yinjiyemo, Petero yaratekereje ko indwara azakomeza kurwanisha ari iza kera za gakondo yari yifitiye z'umubiri. Ubwo yasingiraga ugutwi kumwe mu bari baje gufata Kristo akaguca, Yesu yamubwiye ko urugamba barimo rudakoresha intwaro z'umubiri. Yagira amabwire ngo iyo umuntu atanyuze kuri uyu musozi arwanisha umubiri, arwanisha ibiti, arwanisha amagambo, arwanisha ibitutsi, arwanisha bene wabo, arwanisha amafaranga, arwanisha ruswa, kuko azi neza ko nta yindi ntwari ikora ari izo ngizo we yari asanzwe azi. Ariko iyo unyuze kuri uyu musozi bakakwambura, bakakwambika intwaro zindi, bakakwambika umwambaro mushya ari we Yesu Kristo, uba hari byinshi utakaza, uhinduka umuntu mushya, urwana intambara nshya itandukanye n'izo warwanaga. Uyu musozi w'urwambariro iyo utawunyuzeho birakugora cyane, uhinduka ikibazo muri bene so, uhinduka igisitaza muri bene so, kuko aho banyuze atariho wanyuze, kuko utigeze unyura ku rwambariro. Umwanditsi w'Abaheburayo aho dusomye mu gice c'12 aratubwiye ati ubwo tugoshwe n'igicu cy'abahamya bangana batyo twiyambure ibituremerera byose. Aho dusomye mu Bakolosayi mu gice cyaho cya 3:8 hagize hatari ko twiyambura ibi byose, umujinya n'uburakari. Uyu ni umusozi umuntu anyuraho uburakari bugashira, igomwa no gutukana rigashira. Uyu ni umusozi umuntu anyuraho amagambo ateye isoni agashira muri we. Uyu ni umusozi umuntu anyuraho ibinyoma no kubeshya no gusebanya bakabimwambura, n'imirimo ya kera akayamburwa. Uyu ni umusozi umuntu anyuraho akambara umuntu mushya, uhindurirwa mushya kugira ngo agire ubwenge. Iyo unyuze kuri uyu musozi baguha ubwenge bw'Imana, ubwenge buva mu ijuru. N'ubwenge Yakobo yanditse aravuga ngo irya mbere buraboneye, n'ubw'ineza bwemera kugirwa inama, ntibutekereze ikibi ku bandi. Iyo unyuze kuri uyu musozi amoko ibyene wabo bishira mu muntu. Biratubwiye ngo kuri uwo musozi iyo wahanyuze ntabwo haba Umugiriki, ntabwo haba Umuyuda, bose baba ari abana b'Imana, bahinduka bamwe muri Kristo Yesu, bose baba ari icyaremwe gishya. Ntihaba uwakebwe cyangwa utakebwe. Ariko iyo uyu musozi utawunyuzeho uzasanga abantu benshi bagifite amoko muri bo, ntibigeze banyura kuri uyu musozi w'urwambariro ngo babambure ingengabitekerezo n'amoko muri bo, ngo babambure izene wabo muri bo, ahubwo bambara umwami Yesu, bibone nk'abavandimwe muri Kristo Yesu. Iyo unyuze kuri uyu musozi w'urwambariro barakwambura imirimo ya kera, bakakwambura inarijye, bakakwambura ikiburi, bakakwambura agasuzuguro, bakakwambura kwishyira hejuru, ukambara umwami Yesu. Umwanditsi w'Abakolosayi Paul abandikira ndabwiye ngo kandi uyu musozi iyo unyuzeho, uyu musozi ukwiriye uhinduka ukwiye intore z'Imana kandi zikundwa, wambara umutima w'imbabazi n'ineza. Iyo wanyuze kuri uyu musozi umutima wo kubabarira barawuguha, bagagukuramo umutima utababarira. Iyo wanyuze kuri uyu musozi ngo bakwambika guca bugufi n'ubugwaneza no kwihangana. Iyo wanyuze kuri uyu musozi baguha kwihanganira byose, baguha guhagarara kigabo,
iyo wanyuze kuri uyu musozi bakuzuzamo imbabazi, iyo wanyuze kuri uyu musozi bakwambika intwaro zose. Ndabona bavuga ngo wambara intwaro zose z'Imana. Aha niho bakwambikira intwaro zose z'Imana. Tubona mu Efeso igice cya 6 uhereye ku murongo waho w'13 niho bakwambikira intwaro z'umwuka, ukabasha guhangana n'ibihe n'iminsi, ukabasha guhangana n'ibizahura nabyo muri uru rugendo. Mukristo ageze kuri uyu musozi ngo baramwambitse, ngo baramwambika intwaro kugira ngo abashe guhangana n'ibizagombaga kuzahura nabyo byose. Ndabifuriza guca kuri uyu musozi w'urwambariro, bakamwabambura imirimo ya kamere, bakabambura ibibaremerera, bakabambura ibibizirindikiraho, bakabambura byose, mukambara umwami Yesu kugira ngo mubashe kwigira imbere aho musiganirwa. Imana niba umugisha. Iki ni ikiganiro ijambo ry'ubugingo turiho. Aka ni agace ka 2 turi kunyigisha uvuga ngo imisozi 7 umukristo asabwa kunyuraho niba ashaka kwinjira mu bwami bw'Imana. Uyu ni umusozi wa mbere, ni umusozi w'urwambariro, aho unyura bakakwambura umuntu wa kera bakakwambika umuntu mushya. Munyemerere aka gace tugasoreze hano, tuzakomeze n'agace ka 3 uko Imana izagenda ibana natwe, uko Imana izagenda idushyigikira, uko Imana izagenda iduhishurira, uko Imana izagenda itwambika imbaraga. Ariko ni umwanya mwiza wo kwisuzuma. Yakobo yaranditse aravuga ngo tujye dukora iby'iryo jambo atari ugupfa kuryumva gusa. Ni umwanya mwiza wo kwisuzuma, ukareba ubuzima ubamo, ukareba imiterere yawe, ukareba intekerezo zawe, ukareba mu by'ukuri niba ufite ibimenyetso bigaragaza ko wanyuze kuri uyu musozi cyangwa utawunyuzeho. Wabona utarawunyuzeho ukagaruka ukajya gutangiriraho ibintu bisangirira, aho kugira ngo iyi nzira uru rugendo uzarugorerwemo cyangwa se uzarunanirizwemo ku mpamvu z'uko wasimbutse cyangwa waseseye. Ndabifuriza kunyura ku musozi w'urwambariro, bakabambura imirimo ya kera, bakabambika umwambaro mushya, bakabambika umutima mushya, mukagenda mwambaye kandi mwiteguye guhangana n'ibindi byose muzahura nabyo muri uru rugendo. Ni Evangeliste Misago mwari muri kumwe n'ikiganiro ijambo ry'ubugingo. Dusenga Imana, ishimira Imana kandi ikomeze kubana natwe, kandi ikomeze ituyobore muri byose muri iyi nyigisho. Mana, ndagushimiye wagize neza Yesu Kristo ubwo bazaga kwitanga, waritanze kugira ngo uducungure, izina ryo rihabwe icyubahiro. Wongeye kutwibutsa ko iyo umuntu yinjiye muri uru rugendo abasabwa kubanza kwiyambura, akiyambura imirimo ya kera, kuko iyo ayinjiranye mu rugo, iyo yasese akayinjirana, ahinduka ikibazo muri bene se, ahinduka ikibazo muri bagenzi be, ahinduka igisitaza muri bagenzi be. Ariko iyo umuntu ahanyuze bakamwambika umuntu mushya, bakamwambika umuntu mushya, ahinduka umunyamahoro, ahinduka umunyembabazi, ahinduka umunyarukundo, kuko aba yarambuye ibyamuremereraga. Erega iyo umuntu yanyuze kuri uyu musozi ntabwo aba akiri uwe ngo yigenge, niho bamuhera kondisiyo bakamubwira ngo uhereye none ntabwo ukiri uwawe ngo wigenge, ahubwo ugiye kugengwa n'uwakuguze ari we Yesu Kristo wambaye. Iyo umuntu yanyuze kuri uyu musozi bajya bamwambika bakamubwira ngo uhereye none ntabwo uzongera kwiyobora, ahubwo uzajya uyoborwa n'umwuka, uzajya ujya ukora icyo umwuka akuyoboye kuruta gukora icyo wowe uyoboye. Ariko iyo umuntu atawunyuzeho, ibimujemo, ibyo atekereje n'ibyo akora, ibimujemo n'ibyo akora, ibyo agambiriye n'ibyo akora, niyo mpamvu tukwinjiza kugira ngo zataba twese, niba hari n'uwasimbutse, niba hari n'uwaseseye, wongere ugarura abantu ku rufatiro. Mwanditse yaranditse aravuga ngo tubaririze inzira za kera aba arizo tunyuramo. Hari inzira twakabaye tunyuramo kugira ngo twigire imbere aho dusiganirwa. Amahoro yawe n'abane natwe, imbabazi zondi zituzeho zabane natwe muri nyishuro uzageza tuyisoje, izina rya Kristo Yesu, amen. Imana nibaho umugisha. Reka tugire duti nyura kuri 07885247 07885247. Hari icyo wifuza kudusobanuza, hari inama wifuza ko twakugira, hari inyunganizi wifuza kuduha,
ari inkunga wifuza gutera ikiganiro ijambo ry'ubugingo, nyura kuri izo kontakite zacu utwandikire tuzagusubiza. Imana niba umugisha ukomereye mu mwami n'imbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi.